Gusenga ni inzira ijya mu ijuru. Aya magambo wayumva ndetse wanayasobanukirwa neza mu gihe waba uri umwemera w'Imana. Gusa ku rundi ruhande harimo abatemera Imana bambara ikote ry'Imana nyamara imbere bafite ukundi bateye. Ni nabyo uraza kumva tugarukaho muri iyi nkuru tugiye kubagezaho, aho mu gihugu cya Kenya mu buhamya yatanze, umukobwa uzwi ku izina rya Cecile cyangwa Cecilia mu Kinyarwanda avuga ko yaryamanaga n'inzoka mu gihe cy'imyaka 8 yose. Ntibisanzwe. Nitwa na Cretine Ntirushwa, ngwaye ikaze ku Ijambo TV. Umugore wo muri Nairobi ni mu gihugu cya Kenya yateye abantu kwibaza no kumirwa bikomeye nyuma y'ikiganiro yagiranye na radiyo Maisha yo muri Kenya mu kiganiro cya mu gitondo cyitwa Morning Show, ubwo yavugaga ubuhamya bw'ubuzima yabayemo ndetse ubuzima buteye ubwoba, aho ngo yaryamanaga n'inzoka no kubana n'imyuka mibi kuva afite imyaka 17 kugeza ku myaka ye 25. Mu kiganiro na Emmanuel Mwashumbe na Sugar Boy, Cecilia Wambui yavuze uburyo yisanze mu bikorwa bibi bidasanzwe, aho yavuze ko ubukene bwamuteye kujya ajya gushaka abagabo bameze neza bafite imitungo, kuko ngo yabashaga kubabeshya byoroshye maze akabakuraho amafaranga. Cecilia ubwo yatangaga ubu buhamya bwe kuri radiyo Maisha yagize ati: "Nari mfite imyaka 17 ubwo nahuraga n'umushoferi twamenyanye tugatangira guteretana. Nk'umuntu uturuka mu muryango ukenye cyane, natangazwaga no kubona afite televiziyo, ateka kuri gaze ndetse afite na radiyo. Twakundanye amezi 3 gusa turatandukana." Cecilia akomeza avuga ati: "Nari ntwite inda ye ariko nyikuramo." Nyuma yo gukuramo iyo nda kuri Cecilia ngo byabaye nk'utuntu dusanzwe, kuko nawe ubwe ntiyibukaga neza umubare w'inda yakuyemo. Kuva ku myaka 17 kugeza kuri 25, Cecilia yavuze ko yashakanye n'abagabo batandukanye inshuro 5 zose, ndetse aryamana n'abagabo barenga 100 ku munsi. Aha yagize ati: "Abagabo bose twateretanye babaga bafite kandi bose bari abaterankunga banjye. Nakuyemo inda nyinshi nanjye sinzibuka zose." Cecilia yashakaga guhindura ubuzima bwe, nuko avuga yuko ngo yashakaga gukizwa maze akajya mu itorero ry'ikinyoma, aho ngo yaryamanaga n'imyuka mibi. Aha avuga ati: "Nashoboraga kwicara nkisanga mu mva cyangwa mu irimbi. Ninjiye muri urwo rusengero muri Gashyantare, nyuma ntabwo numvaga nkikeneye kuryamana n'abagabo kuko imyuka yari isigaye inkorera ibyo nkeneye byose. Byageze aho nabaswe cyane ku buryo numvaga nshaka kubona amashusho mabi nk'imirambo barimo koza muri morgue." Yongeyeho ati: "Bari baranyogeje mu bwonko. Pasiteri yari yarambwiye kumuha ibikoresho byanjye byose byo mu rugo kandi ngo byaguzwe n'abaterankunga. Banteguriye ubukwe hamwe n'umugabo wo muri iryo torero tumaze ibyumweru 3 tumenyanye. Bavuga ko ijuru ryanzuye ko ari we tuzabana. Buri gihe iyo nasinziraga narotaga pasiteri ambwira ngo nkore ku myanya ye y'ibanga, maze inzoka nini y'umukara igahita iza, nkakomeza mbikora nkumva ni byiza kandi nkumva nta kibazo mfite. Igihe cyose nabumbaga amaso nabonaga iyo nzoka. Nageze aho ndarwara, ariko pasiteri ambuza kujya kwa muganga ngo Imana izankiza." Cecilia nyuma yaje kumenya ko ibyo bintu byose ari ibinyoma kandi ko ari gukoreshwa n'imyuka mibi, maze mu mwaka 2020 ava muri iryo torero burundu. Cecilia yahise anatandukana na wa mugabo bamushakiye, avuga ko yari ateye ubwoba kuko ngo yashoboraga kubyuka nijoro agasanga umugabo yicaye ku ntebe. Ari kumwitegereza cyane. Cecilia wanze gutangaza izina ry'itorero yahuriyemo n'ayo mahano kubera gutinya ko yazamugirira nabi, yavuze ko hari abandi bagore bane muri iryo torero bayobeyemo kandi bakoreshwa ibibi nk'ibyo yakoreshwaga. Yavuze ko kuri ubu yarivuyemo burundu, ndetse ko atakibona izo nzoka. Ubu akaba ari gushaka icyo akora nyuma yo kubura akazi ke kubera ko yari ari mu buyobe. Mu gihugu cya Kenya hakunze kuvugwa abantu bakorana n'imyuka mibi, ndetse bikaba bigaragara ko bamwe mu bantu bagenda bagaragaza ko ibi bintu ari ukuri koko. Gusa icyiza ni uko bagenda banabimenya bakava muri ubu buyobe. Njye nitwa na Kereti Ntirishwa, aha ni ku Ijambo TV. Ndagushimiye cyane wowe ukomeza kugenda ubana natwe. Ndakwibutsa gukora like na subscribe kuri channel yacu. Nubigenza gutyo uzaba wasobanukiwe neza ukuri nyako tukubwira, ndetse kandi ntabwo kubona inkuru tubagezaho bizongera kukugora. Ugira amahoro y'Imana.